Ibyo ngibyo azanabimenyere. Yego. Umuhungu wanjye jyewe ntabwo namushyingira uriya mukobwa. Ubwo reka akanira. Ariko reka nkubwire, buriya wowe wakwemera gushingira ikiraro ukibona? Ubu tuvuge yuko mutazi ibibazo byambayeho. Ibiki? Ubundi se wowe usibye guhora ujagaraye mu mafaranga no mu None se no mu guhinga, murimo ibyawe murakubita twabimenya. Ubwo butwenge bwanyu, njyewe muzi ko njyewe nishimye ubuntu murimo muranyura kumubyimba cyangwa Tubwire reka noneho. Abagore b'inaha. Noneho ngo wenda wabona hari icyabaye Niyo mpamvu tuta nzajya niseke. Seka se ubu ngubu urabona none ndasekeje noneho. Noneho ngiye kubigendera. Ah, Ndabona unanasekeje none se ahubwo ubwiza ahubwo mumbwire, mwaba muzi ibintu byambayeho? Kwirirwa umuntu abirukaho amafaranga y'umutekano, amafaranga y'umutekano, ubu ntabwo baba bagomba kwibwiriza ngo ukore itariki yageze. Bite sha? Ni byiza. Amakuru? Ni meza. Abandi sha ko ndabona kuzi naho abandi. Ntabwo wamenya, ngende mushyashya inaha. Hano kwa mu Makariza, mu Makariza ni masenge. Nyogosenge? Yego. Ubwo ni umwisengeneza, uri umwisengeneza we. Yego. Uko mu Kinyarwanda bavuga, urumva? None se ari he? Yagusigiye amafaranga y'umutekano? Oya, ntabwo yayampaye. None se ubu umaze inaha igihe kingana iki? Icyumweru ndakeka kiburaho nk'umunsi umwe. None se uri umushyitsi waje kuhaba, bimeze bite? Ntabwo ndamenya ngo nzamara igihe kingana iki, bitewe n'ibinzanye inaha. Gusa nyine nanjye ubwanjye ntabwo ndamenya ngo nzamara igihe kingana iki. Rero iyo umuntu ageze mu mudugudu ari ubwa mbere, hari ikintu bita kwiyanzuza, urumva? Ntabwo bigeze baza kwandikisha mu gitabo, urumva? Ma nimero yawe, sibyo? Nigera mu rugo ndaguhamagara, urumva? Ubwo nkuhamagara, imyirondoro, indangamuntu nandika mu gitabo, sibyo? Noneho mushyire mu gitabo kugira ngo ube mu mudugudu tukuzi, niko gahunda ya leta iba iteye, sibyo? Noneho wowe naza shyira nimero yawe, nomero yawe. Si ubwo naguha nimero kandi ntabizi neza kuri mutekano, ahubwo icyiza Njye sinabanza nitwa nkamubaza. Migambi Mutekano. Okay. Uri na mwiza sha, uri mwiza rwose. Ntabwo ari cyane. Ntabwo ari Meze neza cyane. rwose, niko ndabona rwose. Ntabwo ari cyane. Ni mwiza Ntabwo nukuri. ari cyane. Hey. Urakoze nukuri. Noneho wowe ko uraza bashaka nkababura, sibyo? Yego. Nkaho tuzongera tubonane, mubwire ukuntu nakwanditse mu gitabo, sibyo? Niyo muhamagara tuzahura. Naho ubundi rero mutwihanganire, ntabwo twari tubizi. Yego. Urumva nanjye ndi mushyashya. Yego. Ndaza kubibabwira Nubwo nyine kubeza gahunda ya leta rwose. uko byagenze. Bye rero. Murakoze cyane. Bye bye. Sawa, umugoroba mwiza. Bye. Ese niwe mama Seti? Yego, ko simba nanakinze wagira ngo mbanze kuri buze. Ndabona wicariye hanze. Sha, izuba ryabaye akasamutwe, ndakurahiye. Yego ko Mana yanjye, iminsi myinshi. Uraba neza mama Seti? Yego, uzi ko duherukana cya gihe mu kirori? Sha, mwese twabonaga biba byabaye ibintu birebire biri aho. Ngaho wicaye gato, reka nanjye mbara akanjye tuyavuge. Ni ukwicara hano hanze, ndabona ariho hari akayaga. Ntabwo biba byoroshye, izuba ni hatari kabisa. Byoroshye, reka nzane agatebe. Tube tumena amazi. Umeze ute se? Sha, ndagushima Imana. Sha, mu birori nyine twese twari duhuze, buri wese ari muri rwinshi. Cyane. Ntawabashe kuganira n'undi. Ariko cyari giteguye neza. Njyewe nabonye harajemo no kwiyemera nyine, nta kundi. Uretse biriya bintu bashoye bingana kuriya. Ah, buriya batwemeragaho nyine ko batwereka ko bavuye mu mujyi, ukagira ngo baturushe amafaranga. Umukobwa yagiye mu mahanga, igihe byo byabaye inkuru ukagira ngo Se buriya ni inkuru Mbese we. biriya byagombaga kuba ikirori. Biranasekeje njyewe buriya, ariko se buriya mubyeyi umugira inama, nta bintu byose ni ngombwa. Umuntu yaguha wabona aho urirwa banga nturi bujye kurya mwa. Urame. Yego ko. Uramenye da. Yewe, gahanda ariko rura. Sha, narinda. Okay. Nyuma yaho rero gatoya, ntabwo wamenye ibyabaye. Nziguhe neza. Zimenye ni habaye iki se kandi? Umva sha we Migambi we. Sha banguka duhure harya muri Nyagacyamu vuba vuba, ndi kwihuta nta ninaniro ndisonze. Banguka rwose. Zete mwa Genda neza. Ibintu byawe byose Byagenze byagenze bite umpamagaye? Kuri ubusazi. Wajya ugenda neza se. Bimeze bite se? Usigaye uri umusazi ujya uterwa Nari n'ibyo ubonye. gushaka uduhembezo. Bimeze bite mwana? Umva nyine nkubwire. Urabizi ko nta kintu ujya nguhisha. Urafasha. Ariko None se byagenze bite se? Nyine byagenze bite? nkubwire. Byagenze bite? Sheri wanjye namubuze. Sheri wawe. Sheri wanjye. Yabuze ari iwabo ahantu hose, sheri wanjye namubuze. Kandi ibintu byari bigeze kure. Mary nawe byari byaramujemo. Cyarekera aho mwana, urimo uranyina ku mubyimba, rekera. Ubu hari ibintu byinshi ndi guhomba. Nyine rekera aho ngaho, rekera aho byihorere. Migambi we. Ubu se ushaka kuvuga uri kunyina ku mubyimba se wumva ko umukunzi wanjye yabuze? Umukunzi wawe wowe ugira uwuhe mukunzi? Ufashije iki se mwana? Mbwira. Ntabwo gusa umwana wafashe iki? Niwe mpiga. None se Mpiga nta n'igiceri cy'ijana mfite mu mufuka. Nta n'igiceri cy'ijana mfite mu mufuka. Nukuri kw'Imana pe. Mama we yarambwiye ngo yagiye ngo yaraye mu rugo, ndibaza se byagenze bite, ibintu byanyubiye. Buriya wafashe iki? Mary uri hariya nawe. Umukecuru uri hariya. Uko buri kimwe. None se Migambi mbwira. Mbwira ikintu ugiye kumfasha. Koko nta n'ukuntu unyihanganishamo. Mbese byagenze bite wowe? Njyewe umukunzi wanjye namubuze. Ubu nije n'agahumbi mwereke. Nije n'agahumbi mwereke. Seta. Babara wisetsa, babara muri kubona wisetsa. Umva nkubwire mwana, umva. Umukobwa wanjye namubuze. Biseriye kandi ntabwo woroshya pe. Umwihurira he? Kuko Imana namubuze. Izo wagira nyine mama we yaje kundeba mu gitondo, urumva nyine ababyeyi nabo iyo umukobwa wabuze. Umukobwa wabyaye hanze se? Uyu musheri wanjye. Yego ahubwo ni umukobwa wawe wabuze nayo nawe wateye inda. Ukuri kose ntabwo ubeshya. Ninde wapfa kugira ngo uramutera inda? Umukobwa we namubuze. Utabeshye se ko ukuri kubana namubuze. Inkura ku mutima. Bizi nayo ifite umukobwa mwiza. N'ubu ngubu mpamagaye nari mvuye aho bita kwa mama Kariza. Twari turimo tugenda nirunza mu nzu yo kuko nabonye umukobwa ashaka. Nabonye umukobwa arasimbura uriya to. Kw'Imana. Nabonye umukobwa mwiza. Nzakubwira. Nyine wowe nzakubwira. Nicyo ngukunda niba munakugize inshuti ikomeye. Kapasi. Akoze muri ugane ko mwamenyanye sinzayankubwira ibye tukaganira. Ujye umbwira none se ko muje nawe nyine. Rero ngo wa mukobwa wabo burya ngo ibirori byararangiye bahita bamubura. Buke? Mu kanya nkubitanye na wa muhungu Migambi. Ariko rero reka nkubitana na mama Gihozo, mbona ingutiya ya mama Gihozo yashyize ku mutwe ngo bamaze hari iminsi ingahe ngo batanga. Ya njye ndumva binshimishije. Uzi ukuntu rero nashwanye na wa muhungu wanjye tumupfura mukobwa. Yari yambwiye ngo kari agakobwa ngo niko ngo atereta. Ndangije ndavuga amakuru zose nari nakumvisheho none kanabuze. Nawe yamutereta gase? Ego ko bana yanjye umuhungu wanjye niwe yaraguyeho. None se ubwo wuzo yaraguye ku kirumbo nyine Imana ishimwe ko yagiye. Ubwo urumva umuhungu wanjye nakwemera se ko arongorera ndaya uriya mukobwa bitaga indaya kuri. Wabona agarutse byagenda gute? Nanagaruka ntazangarukira aho ngiye ntabwo muzi. Agaruka ku muhungu wanjye. Umva rero Migambi. Ibintu nubwo tubyita ibyoroheje birakomeye. Wasanga ino hari abantu bari gushimuta abakobwa. Kandi ko ngo bibaho. Oyi twakura abakobwa beza. Twabakura ego. Haba ari ikibazo. None se bishoboka bite ko abakobwa babiri bose bo mu mudugudu umwe w'akagangayire bose baburira rimwe? Ikibazo kinini kiremereye. Rero ngiye kwigira ngenda hari ubundi mu wanyu ushinzwe. Umva ngende mu umutekano. Umutekano biki? Oya, umuntu waguhaye icyizere nk'umeze nkawe umva nkubwire, umufashije umva tujye inama. Ibyo ngibyo azanabimenyere. Yego. Umuhungu wanjye jewe ntago namushingira uriya mukobwa. Ureka kanira. Ureka nkubwire. Buriya wowe wakwemera gushingira ikiraro ukibona. Uzi impagarara ziba mu rugo rwe. Sete rero nuko utabizi. Tuba dushwana buvuga ko Gihozo nari nzi ko ari n'ikindi kiroro avuga. Kumbi ni ririya ndaya yashyano. Cyakoze mada urakanira ko. Jewe ariko burya ntubizi se turi inshuti ntuzi. Nta bintu by'imikino hari iwanjye, ibintu byanjye biba byaramvunye. Nta mpamvu yo kuzana ubukobwa buza kuza kubutera, kuyaterera inyoni cyangwa iki. Reka ariko nakubeshye buriya nanjye byarancanze. Umuntu abyara ikiraro akagikorera ikiraro. Biranasekeje buriya uri wagira ngo ari ya Baratari musaza. Amafaranga yabariye babuze aho bayashyira. Ariko ntacyo nariye, agahinda se kariye. Yewe, cyokoze twarazinyoye. Nishaka no mu mpeshyi sinzagera aho. Twarabyinnye, twararyohewe. Dore ibiryo, dore inzoga, dore umva uwashatse. Ariko buriya ni ubuturage. Ngubu twabaye inshuti, bumva bya bintu byinshi byo gutongana, byo gushwana, ubu byarangiye. Tubishyire ku ruhande, dushake abagore bacu. Kuko wundi urandakara agatwe kabyimbye bimara iki? Aho kuwe tujye inama. Winkorera ku Umva ngo tujye inama, umva, nyumva, tujye inama, sibyo? Sindi umutekano, ndajya kuri polisi, nawe ujye kuri RIB, sibyo? Ariya RIB na polisi bapfana iki? Byose birunganirana. RIB irafata Ubwo polisi RIB ni nk'aho ari njyewe. RIB irafata, polisi igafunga. Ubwo ni nkaho niba ari njyewe ni polisi. Yego. Byaba ari niko Dukora twabigenekereza. ibintu byitwa Nkaba ndi RIB, wowe ukaba uri nka Yewe, polisi. Dutate nyine, urumva, dushaka abagore bacu. Ariko uzira ikindi, reka nkureke ahandi hantu ngiye gushakira hamwe bambwiye hamwe honyine. Nawe ariko ujya ubwira nyoko waguha amafaranga, ugende witwaza, dore ko yakakurenze kandi nyoko afite amafaranga. Ariko ari amafaranga wa mukecuru undi azagira ati wajya umukozamo urugaraguro akaguha amafaranga gusa. Umukobwa nabonye hariya Gusa kwa mama yari Kalisa. yarishimiye iriya mukobwa yagiye kuzayama. Ariko Yaramubonye. iyo ijyamo. Yari yamaze kumenya. Iyo nshuti yanjye nyine Mama yari bimeze neza. Yaramubonye. Yari yaramubonye nyine. Yewe, birasekeje, ariko umunsi ukuntu basesagura, ibaze ni ukuri ntabwo wabibonye. Barayafite, dore ikiryo, dore inzoga, umva sinzi n'ibyo nariye uko babyita. Cyokoze bavuga ibyabo ntiyabirangiza. Hari n'ibyo nasanze ntazi n'uko babyita, ntazi n'uko babirya, cyakoze napfuye kurya. Sha, mfite abakozi barimo kumpamagara rero, nanze guca ahangaha ntagusuhuje, bararangije akazi, reka njye kubahemba. Mana yanjye, tuziciyemo kabiri, ni ukuri uzagaruke turebe ukuntu. Ni ukuri, reka nze ngende, ubwo turi kumwe, ariko ujye ugerageza nawe ugaragare. Genda, ni ukuri genda, ariko sha urambibye nyine, nta kundi. Umva sete rero, sibyo? Uba nawe abagabo ubu tugiye kujya tungurana ibitekerezo, tuba abagabo, urumva ubu ngubu nyine twataka. Reka nuko udashoboka. Urumva dufite abanzi barimo Mfite ibintu. gutwara abagore, kandi iyo umuntu agutwaye umugore agutwaye iterambere. Ubwo rero urumva tugomba kwirwanaho, sibyo? Weta mu kagoroba duhure ku isate. Enda ibiti byawe. Duhure ku isate ngura akantu. Enda. Ungura akantu. Eh, Aho ngaho Nimugoroba duhure ku isate, sibyo? Ngaho genda. Urampumurije. Ngaho genda, sibyo? Turavugana. Urampumurije sha we. Ya nzu rero nayibonye, ariko ni nziza cyane. Umva nkubwire, uriya muramu wanjye nemera aho gukora ahangaha nzamubwira akantu. Iyi nzu irimo amaparafo, irimo amadushe. Rangete. Ya rangete ifite design, ni nziza cyane. Hanyuma rero umugambi ni wa wundi, ngiye kujya mva hano njye mu kazi, ariko ugomba kujya uza ukita kuri bariya bantu. Ku bana? Bariya ni abana banjye. Ni abana bawe, ugomba kujya uza ukamenya ko bakarabye, bariye, no ku ishuri nyine ugakurikirana ibintu uko Uko bimeze. bimeze. Ukabivanga n'akazi kawe rwose, nanjye nzakubera beau-frère wawe mwiza. Mwiza. Sibyo se? Harya utaha ryari? Njye nta mu ma 11:30, ariko nzagerageza mpite nze natse imodoka mpite nze. Ibintu byose wamaze kubishyira ku murongo? Ubu nta kindi gisigaye. Sigaye nzabikurikirana. Uzabikurikirane neza rwose. Nzajya nkugurira akantu, nta kibazo. Cyakoze mana, cyakoze buriya biranshimishije, umpaye inkuru ubana ngiye kwishima umutima wanjye. Ni hatari. Noneho uziye igihe wari ubikeneye. Umva, ndumva nezerewe bitewe n'ukuntu wa mukobwa yanshwanishije n'umuhungu wanjye, numvishije rwose nezerewe. Buriya se ubundi uriya mugore we ntameze nka nyina? Ubwo se wumvise Uriya mugore ntameze nk'umukobwa we? Uriya we wamubonye? We yanywereye ngo ni uko hagize zimushizemo we. Hehe, ko numva atoroshye. Nanjye naramwihoreye. Ibaze rero. Naramwihoreye, ariko azajya abona. Mukomere. Muraho neza. Miga, uraho? Muraho. Uraho neza? Muraho. Komera cyane. Ko ndeba wihuta cyane we? Muraho neza. Uraho. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Amakuru ni meza. Wowe se ubite byawe? Ko ndeba wabuze amahoro? Niriwe uhumeka we. niruka, maze iminsi igera Uba kuri 3. wahagera. Wirukanwa n'iki? Ni 3, singisinzira, nirirwa ahubwo zo tuvuge ko mutabizi. Wafashwe ute? Ariko hari ibinahaga mwigize muti. Ubu se reka tukubaze. Ubwo se urahagezwa? None se ubu tuvuge yuko mutazi ibibazo byambayeho? Ibiki? Ubundi se wowe usibye guhora ujagaraye mu mafaranga no mu None se no mu guhinga, murimo ibyawe twabimenya. murakubita ubwo butwenge bwanyu. Njyewe muzi ko njyewe nishimye ubuntu murimo muranyura kumubyimba cyangwa Natubwire reka noneho. abagore b'indahagarara. Noneho ngo wenda wabona hari icyabaye Niyo mpamvu tutazi. nzajya nisekera. Seka se ubu ngubu urabona none ndasekeje noneho. Noneho ngiye kubigendera. Ay, Ndabona unanasekeje none se ahubwo mumbwire, ntawe muzi ibintu byambayeho? Ese Iki nyine twabwirwa tubwire. n'igitabitubwiye? Ubu ngubu mfite agahinda muri iyi minsi, napfushije Ubukwe kandi? ubukwe. Wari ubufite se? Nari mfite ubukwe rwose, byanarangiye neza, n'abasaza bajya gufata irembo. Kuva ryari se kandi wowe ufite ufitanye Nari nande? mfite ubukwe. Wowe ufitanye nande utaradutumiye? Nyine ubu twebwe twanze kubita tubibwira abantu, ariko n'ubundi byanze, n'ubundi murabyica. Bakubeshya? Naho nimwishime none. Twebwe se? Ariko se noneho naho nimwishime none. Akira ndetse Ha, twishe ubukwe ndabazi, bw'umuntu ndabazi. tutazi. Arewe. Abanyakaganga n'ubundi ndabazi, ariko muribeshya, n'ubundi nzarongora. Cyore, none se Noneho ubwo mutaragira ngo- ubwo bukwe twishe ni ubwande? Ubukwe bwanjye na Gihozo, umukobwa wo Gihozo kwa wuhe? Kayibanda. Uwuhe? Urumva? Umukobwa wo kwa Kayibanda. Gihozo? Urumva? Hahandi Niyo twari mpamvu turi. rero, niyo mpamvu rero ngiye guhangana namwe, nanjye ndarongora undi. Noneho ndapfuye. Kumbe Uyu se we? Ubwo rero wasaba mwishimye. Uyu se we? Mureke nigendere, mureke nigendere. Kumbe buriya Gusa twari turiyo mufitanye n'ubukwe. Twe dufite ubukwe byanarangiye. Hanyuma se ko mbona uziranye n'umuhungu wanjye, wowe n'umuhungu wanjye mwateretaga umukobwa umwe? Seti se.